Alright, ni Elle na karirimbo ka Didier. Aturiya mukobwa afite uruhu rwiza nk'urw'izuba, afite ubwitonzi n'ubuhanga, kandi azi kuba umubyeyi nyakuri, umubyeyi karemano. Aturiya mukobwa ni nk'indege y'umweru mu kirere, yigeze gukomeretswa mu rukundo, kandi yavukiye mu bihe bikomeye mu buzima bugoye. Aturiya mukobwa naramukunze nta kwifata, ntajya avuga iby'urukundo rwe, afite amaso meza nk'ay'inyanja. Uriya mukobwa afite uburanga n'urukundo by'umwimerere, yigeze no gukundaho kenshi cyane, afite umutima ukomeye kandi ukeye. Aturiya mukobwa rimwe na rimwe arakomeye kandi ni umugwaneza, ati kandi ni umuntu utangaje. Aturiya mukobwa afite ubwitonzi n'uburanga, rimwe na rimwe agira ubukana ariko agira umutima mwiza, akiri umugore w'icyubahiro, ati kandi ni umugore nyamugore rwose. Ati byose ni byiza cyane, yavukiye mu cyaro iyo ngiyo, afite inseko y'abantu b'inyangamugayo. Aturiya mugore agaragara neza mu birori byose, afite uburyo n'imyitwarire byihariye, kandi abikora ntawe abangamiye kuko ni karemano yiwe. Atuye umukobwa ati ni mwiza, ni agatangaza, ati ni umuntu ukomeye cyane. Alright, toujours cruelle et cependant c'est une lady. amagambo neza witonze, C'est une femme tout simplement. nga ntayasobanuye plus. Twagiye sasa. Atuye umukobwa Elle a pour couleur du afite soleil. uruhu rwiza nk'urw'izuba, Elle a des larmes au bout de miel, ati ni umwana mwiza cyane rwose, comme pleurent les enfants. ati kandi ararira akarira by'ukuri nk'abana. Elle, Atuye umukobwa plus violent des... ni igihangano gikomeye cyane, Elle n'a pas peur de dire. ntatinya no kuvuga ngo ndagukunda, Elle fait l'amour exclusivement. akunda by'ukuri, ibyo akabikora nta buryarya. Elle, Uyu mukobwa une tourte. ni umuntu w'imbere cyane ukomeye, C'est un animal ni étonnant. umuntu wihariye rwose, reka. Elle, Atuye umukobwa velours moitié dans afite ubwiza n'uburangwa bwiza, nubwo rimwe na rimwe asa nk'ukomeye ariko akunda by'ukuri, lady. ni Elle, umugore w'icyubahiro, c'est une femme tout simplement. ni umugore nyakuri, cyangwa se ni umugore wuje urukundo, ubwiza n'imbaraga. Ciao ciao.